ndavuga ngo abavuga ibyo ngibyo bafite ubujiji bwinshi mu mutwe wabo, bafite n'ubugome n'urwango rukomeye kuri Rayon Sport, kuko gusebya ubuyobozi bwa Rayon Sport kugira ngo uzaze kudurvanga cyangwa kubona icyuho cyangwa ubona iki, nta kintu bizamara. Kandi reka bavuge, twe dukore, ibikorwa byacu bizatuvugira. Tunizera yuko abavuga ibyo ngibyo abariyo barabazi. Ikiza aka kanya ni nazo ngufu numva mfite, nuko abakunzi ba Rayon Sport b'ukuri bazi ukuri kandi baradushyigikiye. Reka mbashimire kandi abaha ikaze ku Isimbi TV. Mwe mwese tugenda tubana umunsi ku munsi, twatangiranye umwaka tukaba turimo tuwusoza. Reka tunabifurize umwaka mushya muhire, uzababera amata n'ubuki, muzabyare mwabyaje inka. Turi mu biganiro by'Isimbi TV. Uno munsi turi kumwe na perezida w'ikipe ya Rayon Sport, Munyakazi Sadat. Sadat, reka tugikaze ku Isimbi TV. Urakoze cyane. Umwaka mushya. Umwaka mushya kuri twese hamwe, ku bakunzi ba Rayon Sport, ku bakunzi ba Isimbi TV no ku banyarwanda bose. Mwabyumvise turi kumwe na perezida w'ikipe ya Rayon Sport. Ntago perezida no munsi ntago tuje kuganira ku buzima bwawe bwite, tujya tuganira n'abantu, tukaganira nabo ku buzima bwabo bwite. Uno munsi tuje kuganira nawe ku ikipe ya Rayon Sport. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport hari byinshi barimo kwibaza kuri ekipe, hari byinshi bashaka kumenya. Niyo mpamvu uno munsi twabafashije tukavuga ngo reka tuze tubaganirize, kandi twizeye ko muri buduhe ibisobanuro biri bubanyure. Nicyo tubereyeho, turabaha ibisobanuro, turabasubize ku bibazo mufite, ndetse n'ibyo abakunzi bacu bafite. Nkeka ko ari akanya keza ko kugira ngo tuze kugira byinshi twabasobanuriraho kuri byinshi bibaza. So nta kibazo rwose, turasubiza uko bishoboka byose. Amezi abaye 5 mutorewe kuyobora ekipe ya Rayon Sport. Hari ibyo mwari mwiyemeje, kuri ubu ngubu ndi usa n'ukoze evaluation, ubona bigeze ku kihe kigero? Evaluation y'amezi 5 navuga yuko atari evaluation mbi. Navuga ko turi mu rugendo rwo kwiyubaka, cyane cyane turenga kwiyubaka gusa kuri ekipe y'umupira w'amaguru, tuniyubaka nka institution. Iyo uri institution rero uba ufite byinshi ugomba kugeraho, ugomba kugira uko ubikora no kugomba guplaninga uburyo bwo kubikora. Navuga yuko rero ikigero turiho kijyanye cyane nuko turimo kwiyubaka cyane inyuma y'ikibuga. Rayon Sport nk'ikigo ishaka uko yabaho, ishaka uko yatera imbere, ishaka uko yashyiraho umurongo ngenderwaho, ishaka uburyo ki yabyaza umusaruro potential ifite. Navuga kuba dufite abantu benshi bakunda Rayon Sport, kuba dufite ekipe nziza ikunzwe, ibyo byose biduha ibitekerezo by'uko tugomba kwibyazamo umusaruro ku buryo Rayon Sport ihinduka nk'ikigo cyabyazwa umusaruro. Navuga yuko rero iyo nzira yo iracyane ndende, ariko abantu bagerageza kuyikora. Niyo mpamvu tuganira n'abafatanyabikorwa banyuranye, niyo mpamvu tugerageza kubrandinga image ya Rayon Sport ya nyayo. Niyo mpamvu tugerageza kwiyubakamo icyizere abakunzi ba Rayon Sport, aba Rayon Sport. Niyo mpamvu tugerageza kandi gushyiraho inzego zihamye kandi zigomba gukora mu mucyo, kuko iri urwego kugira ngo ubashe gutera imbere nk'urwego nuko ugirwa icyizere. Ntabwo ugirwa icyizere rero abantu ntabwo wagirwa icyizere abantu batakwiyumvamo cyangwa udakora muri transparency, kandi udabonwamo icyizere n'abo uyobora, byaba ari ikibazo. So turi muri urwo rugendo. Navuga yuko narwo atari rutoya, ariko kandi tugerageza gukora ku buryo bizagenda neza kurushaho. Kwiyubaka hanze y'ikibuga kugira ngo Rayon Sport ibe ifite, navuga wenda imitungo yayo ku giti cyayo, kwiyubaka nka institution. Hari umushinga watangiye wa MK Card, hari na gahunda yo kubaka Gikundo Stadium. Twavuga wenda mpere kuri MK Card, bigeze hehe? Amafaranga arimo araboneka? Icyambere MK Card nka project cyangwa se nk'ikadi zadufasha
gutera imbere tubicishije kuri ubwo buryo. Icyo twishimira cyane ni uko ubwo buryo buriho bwabayeho buri opérationnel. Icya kabiri ni uko abakunzi ba Rayon Sport abareyo babwumvise ndetse n'abaparteneri bakaba barabugiyemo. Gusa navuga yuko iyi faze y'aya mezi ashize twayifashe nka faze yo kugerageza kweseya system, kwereka abantu uko ikora, ariko ntago yatubyariye umusaruro mu by'amafaranga. Burya abantu rimwe na rimwe bajya bibeshya yuko umusaruro ari amafaranga gusa, ariko no kubaka ikintu kugira ngo kibeho ndetse kinakomeye nabyo n'umusaruro. Navuga yuko rero muri aya mezi 5 ashize MK-Card ikora, twabashije kubona yuko dufite system kandi n'abantu barayumva ndetse inubakitse. Nkatekereza yuko rero kuva umwaka utaha, kuva mu kwa mbere, abantu icyo bazakora noneho gikomeye kandi kirushijeho kujya mbere, ni ukwagura ibyo bikorwa noneho bigatangira no kutubyarira umusaruro, tukava muri faze yo kugerageza no kwereka abantu, ahubwo noneho tukajya muri faze yo kutubyarira umusaruro. Ku kijyanye na stade, ni projet nini kandi dutekereza yuko twashyizeho umutima nk'ubuyobozi, ndetse tunakangurira abakunzi ba Rayon Sport kuyigira iyabo kuko ishoboka. Njya ntanga urugero rworoshye, niba abantu 10 cyangwa 20 babasha kwishyira hamwe bakaba bakubaka inzu y'amagorofa ngahe nini mu mujyi, kuki twebwe nk'abakunzi ba Rayon Sport tuvuga ko turi benshi byatunanira? Icyangombwa rero cyari igitekerezo, inyigo nayo iraboneka, ikigiye gukurikiraho n'uburyo ki twashaka uburyo ki icyo gitekerezo noneho gishyirwa mu bikorwa. Birumvikana ni projet nini, tuzashakamo abafatanyabikorwa, tuzashakamo abazadufasha, ariko hamwe n'Imana ndetse hamwe n'abakunzi ba Rayon Sport n'abareyo muri rusange, twizeye yuko bizashoboka. Kuri MK-Card niba atari banga, twavuga ko kuri muri ano mezi 5 ashize amafaranga amaze kuva marangana gute? Navuga yuko ku bafatanyabikorwa dufite kuri MK-Card nta mafaranga bishyuye Rayon Sport cyangwa se batwishyuye kugira ngo kubera service twakoranaga cyangwa se partnership twakoranaga, kuko yari nka faze ya essai. Yaba kuri Ritiko yaba kuri Mogas, nta mafaranga batwishyuye mu intamu y'amafaranga, ahubwo icyo twashaka gusa kandi cyari ngombwa nuko iyo card iba opérationnel, abantu bakamenya ko ikora, noneho kuva muri ku kwezi kwa mbere igatangira kutubyarira ya mafaranga tuvuga. Igice cya mbere rero cy'iyi carte cyagendeye cyane mu igerageza, ariko twizera neza yuko twabonye yuko bishoboka yuko kuva mu kwezi kwa mbere ibintu bizagenda neza. Hanyuma nyuma y'uko mutore kuyobora ikipe ya Rayon Sport, nyuma nibwo haje kuzamo ibintu by'ibibazo, ishyamba, batavuga rumwe na komite iriho, hazamo ibibazo byinshi, bamwe bari no muri komite bavaho. Kuri ubu ngubu byo ibintu byarashize bimeze neza, nta shyamba rikiri muri Rayon Sport. Mvuze ngo maze gutorwa kuyobora Rayon Sport nibwo haje ibibazo by'ishyamba, aya ntago byaba ari byo, ahubwo wenda ibibazo byakunze kubaho, wenda tumaze gutorwa nibwo twabigaragaje, wenda nicyo nabivugaho. Icyo kumbaza ko ibibazo byakemutse, ntago nahamya 100% yuko ahantu abantu bakunda Rayon Sport, amamiliyoni akunda Rayon Sport, navuga yuko ibibazo by'abantu bose byakemutse, ariko icyari ngombwa cyane kuri twebwe nuko twagombaga gushyiraho uburyo bw'umurongo ngenderwaho nka Rayon Sport, nk'umurongo wo kwitabwaho nka Rayon Sport, naho ibindi byo ibibazo batazabasha kujya muri uwo murongo bazaba bari mu bibazo nyine, kandi twebwe nta kibazo biduteye. Abantu bashaka guhinduka bazahinduka, niba badashaka nabwo guhinduka, kandi navuga nti ubwo ngubwo niyo mahitamo yabo. Wari vice president yareguye Tade, ngira ngo na mbere no wari vice president wa kabiri nawe yari yahagaritswe muri komite. Ku munsi w'ejo nibwo twabonye yuko komite yujujwe noneho bashyirwaho, ariko byari bimenyerewe ko iyo abantu batari muri komite nyobozi cyangwa se kugira ngo komite nyobozi itorwe
bayuzuze haterana inama y'inteko rusange, ariko ku munsi w'ejo byakorewe mu nama yahuje komite nyobozi ya ekipe ya Rayon Sport. Byo byagenze gute, byatewe n'iki perezida? Hariho abantu bibajije kuri icyo kintu bifuza gusobanukirwa. Icya mbere cyo ndagira ngo mbwira abantu yuko gushyiraho komite nyobozi ya Rayon Sport bikorwa n'inama y'inteko rusange ya Rayon Sport. Inama y'inteko rusange itora perezida nawe agashyiraho abazamufasha, akabamenyesha inama y'inteko rusange kugira ngo ibemeze. N'ubundi rero perezida niwe utorwa, ntago abandi bayobozi batorwa, ahubwo perezida watowe niwe umenyesha inama y'inteko rusange abo yifuza ko bazamufasha kugira ngo abe ibemeze. Ibyo nkeka yuko atari n'umwihariko wa Rayon Sport, nkeka ko mubizi ko no muri federasiyo yacu y'umupira w'amaguru mu Rwanda n'ubundi hatorwa perezida nawe agatangaza liste yabo y'abazamufasha. Ariko noneho ngarutse ku byabaye ejo bundi, abayobozi bagiyeho, komite nyobozi ya Rayon Sport yaricaye isanga dufite inshingano nyinshi. Nari perezida udafite aba vice perezida, birumvikana ko inshingano zari nyinshi. Dusanga yuko rero byaba byiza ko dushyiraho abayobozi by'agateganyo kugira ngo mu nama y'inteko rusange izaba ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere tuzabashyikiza inama y'inteko rusange ibemeze. Ariko komite nyobozi yari ifite ububasha bwo kuba yashyiraho abo bayobozi iby'agateganyo kugira ngo babe badufasha, ndetse natugabanyiriza imirimo myinshi twari dufite. Noneho mu nama y'inteko rusange hazafatwe umwanzuro wa burundu. Nkeka yuko rero vuba ahangaha nko ku kwezi kwa mbere iyo nama izaba, kandi ku murongo w'ibyigwa izerekwa abo bayobozi. Nibagiriye icyizere tuzakomezanya, itabagiriye icyizere nabwo kandi ubwo twashaka abandi. Ufatiza inshingano zo kuba perezida w'ikipe ya Rayon Sport, mwatangaje ko mwasanze ekipe iri muri manka cyangwa se ifite umwenda wa miliyoni zigera kuri 600 musabwa kwishyura. Kuri ubu ngubu bigeze mwishyura cyangwa se mumaze kwishyura ngana iki? Ahubwo ntago twari muri manka, ahubwo n'umwenda. Wenda igihombo n'umwenda ni ibintu bibiri bitandukanye. Icyo navuga nuko muri iyo myenda hariyo twagiye twishyura, ariko hari niyo tutarishyura, ndetse na nyuma y'icyo gihe hari n'indi myenda twagiye tubona. Bivuga yuko iki niyongera. Ntabwo turabasha gukora inventaire y'imyenda yose, ariko iyo irahari, kandi no kuzakomeza gukurikirana uburyo yakwishyurwa bizakorwa. Ariko icyizere kirahari, kandi twumva dufite ubushake n'ubushobozi bw'uko umwenda tuzawishyura. Perezida Rutubaza tw'amatsiko byagiye bivugwa muri no minsi, cyane cyane wenda bitewe wenda n'ibihe ekipe yari irimo, cyane cyane byazamutse inyuma wenda yuko mutakaje n'umukino wa APR. Ariko na mbere aho byaravugaga ati Perezida Sadat kuba ari muri Rayon Sport ni kunyungu ze ku giti cye, amafaranga agurishwa abakinnyi ati nkagurishije Jire yagiye kuri konte ye, utuntu nk'utwo ngutwo. N'iki kintu wabivugaho perezida? Icyo kibazo iyo ngiye kugisubiza nyisubiza mu buryo bubiri. Ubwa mbere nshyizemo wenda diplomasi, nkavuga ngo ibintu byose bikorwa muri Rayon Sport turi tayari kuba twabyerekana uko bikorwa, ndetse nahamya yuko dufite raporo ikintu cyose gikorwa. Yaba navuga n'ikintu cyagura inote y'ijana, yaba nka omo yo gufasha abantu gukora amasuku, yaba ikintu icyo ari cyo cyose gikorwa muri Rayon Sport turi tayari kuba twakigaragaza. Ndetse nahamya yuko yaba ari nayo komite ya mbere ifite amaraporo nk'ayo ngayo ashobora kugaragaza ikintu cyose en detail. Abavuga yuko rero umuntu yaje muri Rayon Sport ku nyungu ze bwite, rimwe na rimwe ntago mbaseka gusa, ahubwo mbagirira impuhwe. Ababivuga ni abashaka gusenya Rayon Sport cyangwa se kwitezamo akaduruvayo, kubera yuko hari byinshi batakibona mu byo babonaga.
so Rayon Sport y'aka kanya ifite umurongo ngenderwaho, ifite finance iri bien contrôlée, iri bien auditée, ifite rwose akantu akariko kose kajyanye n'umutungo wa Rayon Sport turi ready kuba twagasobanura. Iyo umuntu rero avuze nk'uko warumbajije uti bavuze ko amafaranga ya Jire yaje akajya kuri konti yawe bwite na Jire uwo nguwo ataragurishwa, nyine uhita wumva icyo biba bisobanuye. Uhita wumva icyo biba bisobanuye n'ababivuga ambisiyo zabo. Na ambisiyo zitari nziza, na ambisiyo zo gusebya ubuyobozi kugira ngo bucike intege, burekure, nyuma yo kurekura bagaruke bakora ibyo bishakira. Ariko reka mbivuge muri message yoroshye, ntago byo bizashoboka. Ntago bizashoboka. Iyo mvuze icyo mvuze kitazashoboka, nuko hashobora kubaho gucunga nabi umutungo wa Rayon Sport ni segonda imwe. Ibyo ntibizashoboka. Icya kabiri nuko abayicunze nabi batazongera kubona umwanya wo kongera gukora ibyo ngibyo. Icyo ntikizashoboka. Kuba basebya, kuba bavuga, kuba bagira ibindi byose, erezoma ejo bundi mu nteko rusange ku murongo w'ibyigwa tuzagaragaza raporo kandi izabiri detaye, akantu kariko kose umunsi ku wundi, ukwezi ku kundi, ayo mezi 6 igice cy'umwaka tuzaba tumaze dukora muri Rayon Sport tuzagaragaza ibyo byose. So iyo nshubije mu buryo noneho butari diplomate cyangwa butarimo diplomasi nyinshi, ndavuga ngo abavuga ibyo ngibyo bafite ubujiji bwinshi mu mutwe wabo, bafite n'ubugome n'urwango rukomeye kuri Rayon Sport. Kuko gusebya ubuyobozi bwa Rayon Sport kugira ngo uzaze kuduvanga cyangwa kubona icyuho cyangwa ubona iki, nta kintu bizamara. Kandi reka bavuge, twe dukore, ibikorwa byacu bizatuvugira. Tunizera yuko abavuga ibyo ngibyo abariyo barabazi. Ikiza aka kanya ni nazo ngufu numva mfite, nuko abakunzi ba Rayon Sport b'ukuri bazi ukuri kandi baradushyigikiye. Izo nizo ngufu zituma n'aka kanya tukicaye ku buyobozi bwa Rayon Sport tuvuga tuti turi fieri yuko turi ku buyobozi, kubera ko abatuyobora batwumva. Naho ibyo bisambo byo bizavuga, bizakugira ibyo bashaka byose, ariko icyo nabasezeranya aho bari byayo byose bibazabyumva. Nta mwanya bazongera kubona kuza kutuvangira muri Rayon Sport. Ntabwo tukiri ba bana baho kubeshywa, bazashaka izindi nzira, ariko izo ngizo zo navuga ko batsinzwe. Ku kijyanye na rutahizamu wanyu Sarpong arahaguruka ryari, gahunda y'iteye gute, bazabishyura ngahe? Icyo bazatwishyura biracyari ibiganiro na ekipa azajyamo. Twifuza yuko twazabitangaza ibiganiro birangiye. Gusa ikintu njya mbwira abantu, Rayon Sport y'aka kanya ntago ari yo gushukishwa udufaranga dukeya, nazana amafaranga y'intica ntikize. Dushaka gukora ibintu biri byubakitse koko. Aragenda rero vuba aha ngaha. Navuga ko ku munsi wo kuwa kabiri ashobora kurara avuye muri Kigali yerekeje aho agiye, ariko ibiganiro na ekipe azajyamo byo biracyakomeje. Niyo mpamvu nta itam précise aka kanya ngo tuzabona ngahe. Ikibazo cya myugariro wanyu Rugwiro Herve kugeza kuri ngo wenda wafatiwe i Rubavu, aho bugenzacyaha bwavuga yuko yambutse umupaka adafite uruhushya ahawe n'ibiro by'abinjira n'abasohoka. Byo kimeze gute? Mwaragikurikiranye, kizakemuka ryari muri rusange, niba n'amakuru mu mashyi bifiteho? Ikibazo cya Rugwiro Herve wenda sinakivugaho byinshi kuko ni ikibazo kiri mu butabera, ariko icyo njya mvuga cyane kuri twebwe nka Rayon Sport nuko Rugwiro ni umukozi wa Rayon Sport kandi udukorera umurimo wacu neza. Icyo twifuza nuko yagaruka mube vuba, kandi twizera yuko bizakunda. Tuzakora ibishoboka byose biciye mu nzira zemewe n'amategeko kugira ngo Rugwiro abe yagaruka mu rugo vuba. Ibiteganywa n'amategeko ni byinshi, niyo mpamvu umunyamategeko wacu akurikirana iyo kese, ameze nk'uwituriye Rubavu kubera icyo kibazo. N'ubu niho hari aka kanya tuvugana. Turabikurikirana rero kandi dutanga support yose ishoboka kugira ngo ikibazo Rugwiro afite gikemuke neza kandi vuba.
tunasezanya abakunzi ba Rayon Sport yuko nk'ubuyobozi twumva yuko tumushyigikiye Rugwiro mu kibazo arimo, ariko tunifuza yuko kizakemuka kubera ko dufitiye icyizere inzego zacu z'ubutabera. Umutoza yavuze ko wenda igenda rye atarabizi yuko wenda nta rushya yamuhaye ku ruhande rw'ubuyobozi. Mwari mwamuhaye rushya, yagiye mubizi, yaragiye gukora iki? Yababwiye ko agiye gukora iki? Burya umuntu yatsura uruhushya hari igihe atajya muri detaye y'icyo agiye gukora. Hari igihe ziba ari affaire personnelle, ariko twebwe yatubwiye ko akeneye uruhushya rwo kuwa mbere, yuko afite ibyo azajya gutunganya. Ntabwo twamubajije en detail ibyo agiye gutunganya, binahurirana yuko n'undi ko kuri uwo wa mbere ikipe yose yahawe ikiruhuko. Tumubwiye yuko rero nta kibazo yajya gutunganya ibyo agiye gutunganya, cyane ko uwo munsi wo kuwa mbere n'undi cyari ikiruhuko kuri ekipe yose. Kuba rero koca wenda atarabizi sinabihamya cyane, gusa icyo nzi ni uko ekipe yose yahawe ikiruhuko kandi na koca ubwe yamuhaye ikiruhuko. So umukinnyi rero ufite ikiruhuko ntago wamubwira ngo urajya ahangaha cyangwa ahangaha. Aho ahisemo kujya, aho ahisemo kugana ni amahitamo ye. Ibyo ari byose nubwo aba ari umukozi wacu, ariko ni n'umuntu ufite uburenganzira nk'ubw'abanyarwanda bose. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryemera umuntu wese kujya aho ashaka ku butaka bwa Repubulika y'u Rwanda ndetse n'ahandi. Kuba rero Rugwiro yatubwiye ko kuwa mbere twamuha uruhushya akagenda, twararumuhaye nk'abandi bakinnyi bose kuko bari baruhutse, ariko aho yari kujya byo ni uburenganzira bwe bwo kujya aho ariho hose ku isi uko abishaka, kuko ni uburenganzira duhabwa na constitution y'igihugu. Gutsindwa imikino 2, umutoza Espinoza arasezererwa. Twavuga yuko yasezerera kuko atsinzwe na APR, cyangwa byatewe nuko wenda nk'ibyavuzwe mbere yuko mwamugiye inama yo kuba yakinisha akakure kuri uriya mukino kuri derby nta mukinisha? Ntago umutoza twamusezereye kubera gutsindwa na APR, nubwo nabyo biri mu byatumye wenda tumusezerera, ariko yari impurirane y'ibintu byinshi twari tumaze tubona yuko bidashoboka ko yakomeza muri mood twari turimo nka ekipi. Ariko ikinini cyane cyari uko atajyaga inama na bagenzi be, ndetse akaba ataragiraga iyo mikoranire ya hafi n'abo bafatanyije, ndetse n'abakinnyi bamwe rimwe na rimwe bakagaragaza yuko batishimiye uburyo ki ekipe irimo kubaho umunsi ku wundi. Ibyo byose rero yari ensemble y'ibintu byinshi, ariko yaje kugera nyine ku gutsindwa muri fazare imikino 2 ndetse tunganya indi 3. Kuri twebwe rero nk'ubuyobozi tubona yuko atari ikintu cyoroshye, noneho gutsindwa na umukino ukomeye nk'uriya ukawutsindwa unarushwa, twabonye yuko nta yandi mahitamo uretse ko kwari ugutandukana. Gusa gutandukana burya ntago bishimisha, ndetse no gufata n'icyemezo nk'icyo ngicyo nyine niho umenya yuko ubuyobozi atari ikintu cyoroshye. Umutoza yari inshuti yanjye ku giti cyanjye, yari umuntu tubanye neza, ariko kubera inshingano n'akazi nyine nagombaga gufata icyemezo, ndetse nabo dufatikanyije kugira ngo hagire icyemezo gifatwa mu neza ya ekipi. Iyo umuntu ari umuyobozi nyine arenga amarangamutima akagera ku byemezo by'ubuyobozi. Kasambungu arerekanwa nk'umutoza wa Rayon Sport ryari? Kasambungu nta nubwo muzi, kandi ibyo nkubwira ni ukuri pe. Kasambungu muheruka atarajya hanze y'u Rwanda. Icyo mvuze ngo ntago muzi, isuko ntamuzi nka Kasa, ahubwo simuzi nk'umutoza muri Rayon Sport. Nta biganiro turagirana nawe, ariko ni option imwe muzishoboka, ariko kuvuga ngo turamwerekana ryari
byaba ari nkaho twanamaze kuganira byose kandi mu by'ukuri ntago turaganira. Twahisemo yuko twabanza tukitonda tukareba ekipe umunsi ku wundi, tukitonda. Umutoza kirasa n'umutoza ushoboye, ufite ubunararibonye, wenda udafite impamyabushobozi zimwemerera gutoza mu cyiciro cya mbere mu Rwanda, ariko biraduha umwanya wo kwicara dutekereze noneho umutoza wabera Rayon Sport, kandi mu by'ukuri mu gihe cya vuba cyane turaza kumubereka. Ni ukuri kw'Imana aka kanya ntayo, ntari hanze marezoma, ntari hanze ntayarimo muyo tumaze kuganira nayo, ariko twifuza yuko twazamutangaza igihe kigeze. Perezida, turimo turagana ku musozi wenda ikiganiro twagiranaga, uretse n'abatoza biranavuga yuko wenda hari n'amaraso mashya, abakinnyi mushobora kongera muri ekipe baregeramo ryari, hari n'abandi uretse wenda Nyandwi mwatandukanye nawe, biravuga ko wenda hari n'abandi bakinnyi mushobora kurekura bakigendera, bimeze gute? Mpereye ku bakinnyi bashya, nkeka yuko mwabonye ko hari abakinnyi twasinyishije, harimo umukinnyi Soteri, harimo umukinnyi Idrissa, harimo abakinnyi bakiri batoya twifuza yuko bazatugira akamaro mu gihe kiri imbere, umwana ukiri muto witwa Axel ndetse na Adolphe. Abo ngabo bo navuga ko amasezerano twamaze kuyashyiraho umukono, ariko turacyatekereza yuko dushobora kongeramo n'andi maraso bitarenga kuwa mbere. Ayo maraso mashya twazamenya ngo ni bande, kuko haracyarimo ibiganiro kandi ntago biragera ku mwisho ku buryo aka kanya nagira icyo ntangaza. Ku bashobora kugisohoka, umukinnyi Nyandwi Saddam yadusabye yuko twamwelibera akagenda, kubera yuko yavuga ko atakibona umwanya uhagije wo gukina, ndetse n'umukinnyi Habimana Hussein Eto nawe yarabisabye. Nyandwi twamaze kumulibera, Hussein turacyabitekerezaho, ariko byose bigamije kubaka Rayon Sport abantu biyumvamo, aho umuntu ashobora kuza tukabana ariko anashatse kugenda ntitumubere ikibazo. So ibyo byose rero biracyaganirwaho kandi turacyabireba kugira ngo turebe ko byazagenda neza. Perezida, ntabwo nareka kubaza akabazo. Mu minsi ishize hari ifoto yagaragaye uri kumwe na Yannick hano, abantu bati Yannick yagarutse muri Rayon Sport, abandi bati Yannick n'ubundi aracyari hanze. Ukuri ni ukuhe? Yannick yari mu batekerezwa kuba bagaruka muri Rayon Sport cyangwa? Yannick nk'umukinnyi wa Rayon Sport, impamvu mvuga ngo nk'umukinnyi wa Rayon Sport ni uko Rayon Sport yamutije aho ari, igihe bitazakunda akaba yagaruka kurangiza amasezerano ye muri Rayon Sport. Ariko iriya foto twayifatiye hano muri ofisi yanjye, twaganiraga nk'inshuti, ubuzima busanzwe, ariko kuba yagaruka muri Rayon Sport cyangwa se ari muri Rayon Sport, ari muri Rayon Sport kuko afite amasezerano, ariko aka kanya turacyamwemerera yuko yakomeza kugerageza ku mugabane w'i Burayi mu gihugu cya Suède, aho agomba gukorera akazatera imbere. Tugize amahirwe agatera imbere n'igihugu kiba giteye imbere, ariko icyo twaganiraga kuri ya munsi ni uko twakongera ku masezerano twajyanye n'iri ekipa arimo, tukongeraho undi mwaka kugira ngo turebe ko icyo byazatanga. Ku bijyanye na rutahizamu ya Nigeria Babuwa Samson ukina Sunrise, ibiganiro bye nawe byaranze cyangwa ekipa iracyabananiza? Kuri Babuwa, cyambere ibiganiro byabayeho, twagerageje gukontakta ikipe ya Sunrise, ariko amasezerano yarasigajemo y'amezi 6 kuba twayagura kugira ngo tuzane Babuwa muri Rayon Sport. Arahenze cyane, ntago twabishobora. Tukaba twarahisemo yuko rero twamureka wenda abantu bakazamuganiriza igihe yaba ari umukinnyi uri free. Rero kuri Babuwa amahirwe yo kuba yakwerekeza muri Rayon Sport muri Mercato navuga ko ari make cyane, kubera ko igiciro cya contrat yasigaje muri Sunrise twabonye ari kinini cyane.
hari indi zina rimwe ririmo kugaruka ryatangiye gututumba rivugwa cyane muri Rayon Sport, Sugira Ernest nawe reka wenda mbivuge ko wenda birimo biravugwa cyane bitewe wenda n'ibihe arimo muri APR, yasoje ibihano yari yahawe na ekipe, hari ibivuga ngo bashaka kumuribira akagenda. We yaba ari mu bakinnyi mutekereza wenda mu gihe ekipe yabimurekuye? Bon, Sugira Ernest ni umukinnyi wa APR, ntago nakwifuza umukinnyi w'indi ekipe ntabanje kubaza ubuyobozi bwayo. Rero ntago nigize mbabaza ngo menye niba bazamuribera cyangwa batazamuribera. Gusa icyo nzi nuko Sugira ari umukinnyi wo muri APR, n'ibyaba byose byaba ari ku bushake cyangwa se ku bwumvikane n'iyo ekipe. Twebwe rero nka Rayon Sport kubera yuko tuzi ko ari umukinnyi w'indi ekipe. Perezida, dusoje ikiganiro twagiranaga, ariko mbere ko dusoza twagira ngo wenda ugire ubutumwa ugenera abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport n'aba sportif bose muri rusange. Ubutumwa, reka mpere ku butumwa nagenera abakunzi ba Rayon Sport. Icya mbere ni ukubashimira. Ndashimira cyane abakunzi ba Rayon Sport, by'umwihariko babandi tuvuga ngo ni rubanda ruciriritse. Muri statistique z'ibyo twabonye nuko bafasha ekipe mu buryo bunyuranye, haba mu kuyiba inyuma ndetse no kwitabira imikino inyuranye kuri stade, kuko hariya twita muri Porto usanga ibyinjira kuri stade hafi 80% ariho tubikura. Ndabashimira cyane rero ko batubaye hafi, batubaye iruhande muri iki gihe cya phase ale. Nanabasaba yuko muri phase retour n'ubundi bazakomeza kutuba hafi. Icya kabiri, nisegura ku bakunzi ba Rayon Sport kuba turi ku mwanya wa gatatu, mu gihe twifuzaga yuko phase izarangira turi ku mwanya wa mbere. Nubwo ekipe zituri imbere zitaturusha amanota menshi, ariko ntago byadushimishije. Ikindi navuga ku bakunzi ba ekipe ya Rayon Sport no kubasezanya yuko iteka nzakomeza gukoresha ubushobozi mfite, ubwenge mfite, ububasha mfite mu nyungu za ekipe ya Rayon Sport. Ibyo ndabibasezanya kandi nizera ko bizagenda. Twe na komite turiho icyo dushyize imbere cyane ni ugukorera mu mucyo, kandi tukarinda neza umutungo twaragijwe cyangwa se duhagarariye cyangwa se tureberera aka kanya. Ku ba sportif navuga yuko ni umwaka mwiza, ni umwaka cyangwa se n'ibihe binyuranye byabaye byiza. Amaherere yabayemo, amakosa yabayemo, buri wese ni umuntu ashobora kugira ikosa yagira. Nasaba yuko atazongera nk'aba sportif, ariko nanabashimira yuko abasportifu b'u Rwanda bamaze gutera intambwe. Usanga umuntu areba football, akareba basket, akareba amagare. Ni ikintu cyiza cyuko umuntu atakibanda kuri ekipe ye gusa, ahubwo areba muri rusange sport. Ariko sinasoza nanone ntabifurije umwaka mushya muhire. Niyo mpamvu Professor Kakanya nkifuriza nyakubahwa Perezida wa Repubulika umwaka mushya muhire, ndetse n'umuryango we. Abayobozi bakuru b'iki gihugu turabifuriza kuzagira umwaka mushya muhire. Inzego z'umutekano, inzego zinyuranye z'iki gihugu, ariko by'umwihariko abasportifu bose tubifurije umwaka mushya muhire. Uzabaye umwaka wo guhigana, umwaka w'ibikombe kuri bamwe, birumvikana kuko bitaba kuri bose, ariko by'umwihariko ku bakunzi ba Rayon Sport uzatubera umwaka wo gushyira hamwe, umwaka wo gutwara ibikombe no kugira intsinzi no kubaka ibyo tuzarinda mu gihe kiri imbere. Ndabashimiye. Perezida, murakoze cyane. Natwe reka tubashimire kuba mwatwakirana mu biro byanyu bya MK Sky Vision, aho MK Card ikorera. Murakoze.